Babizane. Ibi nabifashe byabishishe mu bitenge. Nimuzikuremo, nimuzikuremo. Bazane, bazizane. Nziza. Byabagendekeye gute hano? Tubonye murimo mushwana n'abadamu hariya, bafite inzoga bavuga ko ari izo bibye, ariko twumvaga ko ari wowe nyiri izo nzoga. Ubundi byagenze bite? Abamama baje mu gitondo saa 4. Baje saa 4 bansaba inzoga. Bansaba agapeti. Umwe umumama bari kumwe amusukira mu kirahuri. Noneho hinjira mundi umukiriya ansaba no ntuza Knowless. Arambwira ngo nimushyire mu cyumba, muhane ikirahuri, njyana mu kirahuri, mushyire intuzi inzoga n'ikirahuri mu cyumba. Baba mama, kubera mfite kamera mu ntuza muri bizinesi nkora, nuko ninjiye mu cyumba nseriva wa muntu waruje, nibwo ba mama baba mama naje nsanga banyibye, ariko sinabimenye, sinaza ngo mbyiteho. Baranyishyura barigendera. Mbona mpita njya kuri kamera, ngiye kuri kamera mbona amashusho yabo, nsanga banyibye. Bakwibye. Ubwo rero mpita mfata umwanzuro nakura muganga. Hari umuganga nabonye kuri YouTube, ambwiye nyine mwereka n'ahantu babyibiye, ahita amfasha rero. None n'inzoga nazibonye. Inzoga wazibonye? Izo nzoga zingana gutyo, ubwo turaza guhera ku kintu kijyanye n'uburyo bari bazitwayemo. Mu by'ukuri bari bazitwaye niba nabyita ngo ni mu myanya y'ibanga, sinzi. Biriya bintu ni ibintu bisanzwe bibaho, ko aribwo bwa mbere igihe nari mbibonye? Nanjye nibwo nabibona. Baje hari utuntu baziritse hano ku matako, batuziritsemo, nabibonye kuri kamera mfite muri bizinesi, bahita basesekamo za nzoga bombi. Nibwo rero mbafatiye ahangaha muri iyi santire, mpise mbafata, mpamagaye muganga ko mbabonye, ahita ambwira, hari imiti yambwiye. Hanyuma hano ko mwabicaje, ubwo hano ku muhanda biraza kugenda bite rero? Hano ku muhanda ngewe ubwo mbonye inzoga zanjye nta kibazo. Ngizi hano mu gikapu, ngizi, kanze nzibereke, kanze nzibereke. Uzi ko ntari nzi ko hari abagore b'abasirimu bigira abasirimu kandi ari abasambo? Batwara inzoga zihenze. Ii, yantwaye inzoga zihenze gusa. Batwara inzoga zihenze gusa. Ii. Dore abasambo. Abantu bati kuki mutabafashe ngo babajyane kandi bakiri ahangaha? Reba izi nzoga zose. Reba Reba izi nzoga zose. Abantu b'abanywanzoga ko ndeba ari iziryoshye gusara. Banyibye. None se ikibazo mfite, ntabwo genda narebye neza, kuko nje nsanga inkuru igeze kure, zose zari mu maguru yabo nyine gutya. Hoya, izi ebyiri zari ziri kuri umwe, ku mumama umwe, n'izi ngizi ziri ku undi mumama. Izi ngizi bazishe mu gikapu. Kino gikapu. Ubu wowe wafata izi nzoga uko ari ebyiri ukazihambira kuri uko kuguru kwawe bigakunda? Ni abasambo, njye ntabwo nabishobora. None se mushiki wawe, uko bakwibye izo nzoga, wasanze uko bazikwibye bakizifite? Uko babimbwiye, uko bazinyibye, uko wanyeretse amafoto y'uko babafashe, niko nanjye mbibonye. Okay, ubu rero ikiriho, urumva neza, sinzi icyo wabakorera, ariko ibyiza ni ukubareka bakabona isomo, sibyo? Kandi nawe, ukumva neza mushiki wawe? Ndi kubyumva muga. Kandi nawe ugakoresha wa muti uko nabikubwiye. Umwe wa wundi ukawuminjira mu muryango w'iwawe kugira ngo batazongera kwinjira iyo umujura, undi ukawuminjira mu bicuruzwa byawe. Uri kumva neza? Eh. Nuko wa wundi wo ukawushyira ku marembo uri kwinjira, uri kwinjira muri iyo bizinesi yawe. Ubundi ugahibura cya gikubanza uko nakubwiye. Ugatanga cya gitambo gihwanye n'amafaranga 37,000 n'igiceri cy'100. None se muga, Karame. nta kuntu wabashyiraho akantu katumye banywa, kuko bambabaje cyane, nabirutseho cyane, ntanga n'amafaranga yanjye kugira ngo mbabone, ntateze gusa, ni wowe wamfashije kugira ngo mbabone. Iyo nta kwitabaza simba nababonye. Twasezeranye ko ngiye kubagufatira. Gutanga igihano nabyo biri ukwabyo. Gutanga igihano bihwanye n'amafaranga 51,000 n'igiceri cy'100. Amafaranga wansaba yose nayaguha, n'ibyo 51,100 ko nabiguha, wambabara ukabampera kino igihano ko bakicaye hano mu muhanda. Igihano ngiye kubaha, ngiye kubikoreza amashashi kuzageza ya saha bakwibiyeho, kugira ngo nabo batazabyongera. Kugeza ya saha ya saa 5 bakwibiyeho. Umugabo waba umfashije cyane kandi urakoze pe. Iyo utahaba ibi ntabwo mba nabibonye. Urakoze cyane. Ngaho rwose ubwo nicyo gihano ngiye kuba guhera kugira ngo n'ubundi batazabisubira. Buriya iyo abajura bibye abantu, ubona ko muri iyi si no muri iki gihugu ubujura barabwadukiriye, ariko dufite n'imbaraga zo kubushobora, ku buryo n'umuntu uwo ari we wese muziranye uzagira iki kibazo ngicyakubayeho.